ndagusuje kandi nkwa ikaze kuri wese ukurikira ibicu TV reka nizere kumeze neza aho herereye hose hanyuma rero icyamamare kumbuga nkoranyambaga mbabazi Shaddya uzwi nka Shaddyboo kuwa gatatu tariki ya 24 gashyana 2021 nibwo yatangaje ko agiye gucuruza amafoto n'amashusho ye ku rubuga rwa OnlyFans urwo rubuga rufite icicaro mu gihugu cy'Ubwongereza rwamamaye mu kugurisha amafoto n'amashusho harimo na yurukoza Sony gusa Shaddyboo niyatangaje amafoto y'ubwoko azajya acuruzaho kureba amashusho ya Shaddyboo bisaba kubanza ukiyandikisha kuri urwo rubuga ukishyura amadolari asaga 50 no kuvuga hafi 50,000 uyavunjishije amafaranga y'u Rwanda ubusanzwe iyo umuntu ashyize amashusho kuri urwo rubuga atwara 80% by'amafaranga yinjije mu gihe banyirarwo batwara 20% asigaye Shaddyboo yinjiye kuri iri soko nk'umunyarwanda kazi wa kabiri nyuma ya isimbitv we weruye ko yinjiye mu mwuga wo kugurisha amashusho y'urukoza Sony agamije kwinjiza amafaranga na firme z'imibonano mpuzabitsina zizwi nka pornography uyu mukobwa yaciye igikuba mu Rwanda cyane ko niba atari we wa mbere ari mu ba mbere beruye bagashyira amashusho y'imyanya y'ibanga yabo ku karubanda bagamije gushaka amaramuko uyu mukobwa isimbi yigeze kwitabira ijonjora ry'ibanze rya Miss Rwanda 2019 yemereye ikinyamakuru igihe kuri tariki 30 Mutarama uyu mwaka ko amaze umwaka urenga akina pornography uyu mukobwa muri iki gihe ari kubarizwa muri Nigeria mu mujyi wa Lagos ahakorera akazi ko kubyina mu tubyiniro tw'abakire ibyo benshi bita kimasuro uyu mukobwa yatangaje ati naje inaha umwaka ushize nje kubyina mu kabyiniro kaho akazi mfatanya no gukora amashusho ncuruza mu bantu bakuze nabyo bikanyinjiriza isimbi yabwiye ikinyamakuru igihe ko ubwo COVID-19 yadukaga yatangiye gupfunda imitwe hirya no hino ashaka icyamubeshaho biza kurangira yigiriye inama yo gucuruza amashusho n'amafoto ye yambaye ubusa uyu mukobwa avuga ko amashusho abantu babona ku mbuga nkoranyambaga ari uduce duto twamamaza ayo acuruza usibye gucuruza ku mbuga nkoranyambaga amashusho n'amafoto isimbi yavuze ko nta murimo n'umwe atakora mu gihe wabumwinjiriza amafaranga ati navuga ko wenda nkora pornography zoroheje mbikora njyenyine nta muntu tuba turi kumwe mfata amashusho yanjye nkayashyira ku mbuga zitandukanye abantu bakaza kuzireba bishyuye nkabona amafaranga yanjye uyu mukobwa avuga ko gucuruza aya mashusho atari ibintu ateganya gukora by'ubuziraherezo ahubwo ko nyuma y'umwaka umwe azabivamo amafaranga akuyemo akayashora mu bundi bucuruzi ati nateganyije uyu mwaka nurangira nzareba inyungu nkuyemo hanyuma ndebe niba nayashora mu bindi byazanyungukira kurushaho abareba amashusho ye baba basabwa kwishyura ibihumbi biri hagati ya 12 by'amafaranga y'u Rwanda 15 ku kwezi ni mu gihe abantu bamwe bavuga yuko ngo ubundi ngo umuntu ukora bino bintu byo gucuruza ngo amafoto y'urukoza Sony ngo kenshi usanga ari impfubyi cyangwa badafite abantu babareberera mu muryango bakaba ari bwo bayoboka ibi ngibi gusa uyu mukobwa yavuze ko nta muntu wo mu muryango we uragira icyo amubwira kubyakora abandi bati ubwo barumiwe uyu mukobwa wemeje ko afite ababyeyi bose n'abavandimwe babiri bavukana yahishuye ko nta muntu n'umwe mu muryango atinya ku buryo yagira icyo amubaza ku mashusho akunze gushyira hanze yambaye ubusa ati inshuti nazo ngira abo mu muryango bo ntekereza ko babibona ariko ntacyo bambwira musaza wanjye niwe wenyine tuganira cyane ariko barabizi nta muntu n'umwe wambwira ubusa isimba hamya ko nubwo hari abantu benshi bamucira ubanza ntacyo biba bimubwiye mu gihe aba yakoreye amafaranga kandi akabazi neza ko ari yayoboye isi uyu mukobwa yakomeje avuga ko yagiye gukora ubushabitsi azi neza ko ibyo ari gukora atitaye ku bijyanye n'amategeko abuza gukwirakwiza amashusho y'urukoza Sony hano mu Rwanda ati iryo tegeko niba rihari rikaba rihana abakina pornography nkagaruka mu Rwanda bakamfata hazakurikizwa amategeko isimbi Noeline ari hafi kuzuza imyaka 22 yavukiye mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba yigeze kuvuga ko afite imyaka 5 yari mayibaba mu muhanda yo mu mujyi wa Kigali aza kuhava ajyanwe mu kigo cy'inzererezi Musanze iki kigo yakivuyemo afite imyaka 14 asubira i Rwamagana kubana na se ngo nyuma y'umwaka umwe yaje kwerekeza muri Uganda ahava ajya muri Kenya bitewe n'uko atarafite ibyangombwa kandi ari umwana muto mu buhamya bwe yigeze gutanga mwaka 2019 yavuze ko yatawe muri yombi amezi 9 mbere y'uko yoherezwa mu Rwanda
agarutse mu Rwanda ngo yashuguritse ibyangombwa ari naho yahinduye amazina nyuma aza gusubira muri Kenya aha yahabaye imyaka 3 mbere y'uko 2019 ajya muri Afrika y'Epfo ahava asubira muri Kenya muri Kenya uyu mukobwa yongeye kuva 2018 asubira muri Afrika y'Epfo mbere y'uko 2019 agaruka mu Rwanda ari nabwo yamamarizaga kwegukana ikamba rya Miss Rwanda naho Shaddyboo giye gutangira ubucuruzi no umugore w'ubwiza n'ikimero birangaza benshi dore ka basaga 180,000 barengaho gato bakurikirana amafoto n'amashusho anyuza kuri Instagram ku buryo buhoraho nubwo abatari bake bamucira urubanza bamwita indaya gusa gatangaza ko ibyo abavuga nacyo babimubwiye Shaddyboo giye gukora ubu bucuruzi bwo kugurisha amashusho ye mu gihe mu mwaka 2019 uyu mukobwa isimbitv yari yibasiye Shaddyboo amwita indaya ubwo yari yaragiye muri Tanzania bivugwa ko yari yaragiye gukina muri filme y'uruhererekane yamahaba itegurwa na mwijaku umukinnyi wa filme w'icyamamare muri Tanzania uyu mukobwa yavuze ko mwijaku yamuhamagaye ndetse akamusezeranya kazajya muhemba neza nk'abandi bakinnyi ba filme bayigaragaramo mu butumwa buri mu cyongereza nyujije kuri Instagram yavuze ko uyu mugabo yamuteze umutego ndetse nyuma yo kwanga ko baryamana amasezerano yo gukina iyi filme ahita hagarara yagize ati yambwiye ko ikipe dukorana yakunze agace ka mbere nakinnyemo ariko ko nakomeza mu gihe nemeye kuryamana nawe umugabo wubashwe muri Tanzania byanze ahitagarika buri kimwe twari twumvikanye yakomeje avuga ko agomba kumenya ko abanyarwanda bose atari nka Shaddyboo nibakaje babakinisha yagize ati icyo nshaka kuvuga abagabo bamwe n'abagabo bitewe n'ibyo bafite ariko ntabwo ari byo bibagira abagabo gusa twe nk'abanyarwanda kazi nimukadukine imikino ntabwo twese turi nka Shaddyboo nakibaza ariko nimukatwibeshyeho nshobora kunyura muri byinshi ngo ngere ku nzozi zanjye ariko naryamanye nawe mwijaku atari ukubera kuri mubi ahubwo ufite inda nini kitambi kandi simbikora na nabafite inda nk'izo uyu mukobwa akimara kuvuga aya magambo agaruka kuri kuntu ngo Shaddyboo we aba yakemera kuryamana na mwijaku abantu bahise bamwishimira baravuga ngo wenda ngo we sinda yanga Shaddyboo gusa uku n'ukwibasirana ndetse ibi nago babikwiye ko burumwe asebya mugenzi we twigarukiye kuri mbabazi Shaddyboo Shaddyboo no umubyeyi w'abana babiri b'abakobwa ni nawe muntu wa mbere ufite abantu benshi bamukurikira ku rubuga rwa Instagram afite abantu barenga 180,000 amafoto na video ashyira ku mbuga nkoranyambaga ze akenshi biba bigaragaramo ikimero cye kuva ku maso kugera ku maguru ndetse agakurikirwa n'abatari bake kandi benshi bagaruka bamubwira ku kimero cye ndetse n'ubwiza bwe amafoto ye aba yabanjwe gutunganywa neza ndetse amenshi muri yo yafashwe na bagafotozi b'abahanga uyu mukobwa rero binamuha icyizere ndetse n'abantu benshi bakavuga yuko azarebwa ndetse agakura n'amafaranga menshi kuri uru rubuga rwa OnlyFans agiye kuba yanyuzaho amashusho ye nubwo atigeze atangaza ayazajya anyuzaho iyi ni Bicu TV kandi subscribe tujye dukomeza kubana ku makuru agenda acicikana hirya no hino njye na Ritiane Mahirwe mukomeze rero kugira ibihe byiza.